zo zimní si vyrek mene. Tiens, tiens, c'est qu'elle est devenue square à quoi? Vous dites quoi? Mais elle est pas bonne idée. Bon, à quoi vous voyez? Yanze kugura amayinite. Sinakubwiraga bashaka nicyo busaka ndabeshya. Bambwire sinda kubwira icyo nashaka kubwira gute. Mufite igihunga, reba nkwereke. Reka ku mugoroba n'indanza akazi tuze kubona, sibyo? Sibyemeye. Ubwo ni umugarutse. Ashobora guhita aza kundeba muri studio, sibyo? Weho. Genge kure hariya, sibyo? Ngewe ndabamuganiriza hanze, sibyo? Aguruka ugende gake adakunda, sibyo? Tuje kwisohoka se kandi nje ngo tube twigeje Diane. Nanje gufata agapose hanze. Numvaga naniwe. Shabyo wanakoze cyane. Se gutaje waje ukabancurangira ya beat shako nayikunze. Aya. Tuwe twicaye hanze tube dufata n'akayaga. Nashango ni incurangira. Aya. Akanya gato. Ahubwo reba nkwereke. Reka tube tugiye iwanyu. Ngusuye mu gihe Diane ataraza. Naza ngende ahita anitahira. Uri serious cyangwa ushaka kunyuma? Oya nta kibazo. Urabizi ko ntabyanga. Ufunga tujye iyo envelope si ni kava byihorere nta nubwo nirwo mfunga n'umunsi ko natinda nta kanya gato. Taji ni karibu rero stale Je suis venu à la maison. Comme ça, on va nous. Tu vas ouvrir la bêtise. Vivi, Léo, midi, on a dit les campons, c'est bien. Ça va. Vous avez les coups de team. Ouais. Ok. Je suis venu à la maison. Sarambonye. Allô? Divine bite. Mfasha wagira ngo warumbonye neze ndageze kuri gate ahubwo ndabona hana kingo yerekana injire. Eh okay sawa none. Kamutegereza hano. Wanda. Oui.
Mana ishimwe. Tia bite se. Chawa tienzi, suko nini kwa vifu yemo. Mshimu na hivyo mkwono. Hami karibu. Bashadi yanjye nusanze mvuye kuri boutique kugura fanta za Tadji n'abasuye. Reka? Hey! Ibaye muri iminsi noneho umeranye neza. Aha, shaka umwe mba nshaka kuyogeza bya bindi. Se rukumbi yo nawe mutaziranye nta n'ugusuzanya koko. Ndi si yawe turaziranye cyane. Twabonanye rimwe gusara. Ite dia. Quand même c'est étudiant. Oya, ariko ibibazo bihari ukabyitwaramo neza n'ibisubizo biraboneka. Aho wabyitwayemo nabi. Uburwayi bw'urabuzi. Nuzi n'iki busembura. Ntabwo ari kumwoherereza rero iriya message utanamubwiye ahuri. Yego nyine wari kumwoherereza message ariko byibuze ukamubwiramo bikeye si byo se matati nanjye nabikuyemo isomo gusa no kumwoherereza message byari byangoye byari byananiye birumvikana reka mama ntabwo ugiyumva yuko ari umugabo waba mubi iteka yumva ko umugore ari we ufite amakosa kumbwira rero ko nahukanye ni nko kumubwira ko urugo rwananiye urumva ukuntu bigoye kubivuga gusa nyine nabanje gukiza amagara yanjye kuko papa Daniel asigaye ankubita ngo ngo iki naho bigeze niko bimeze ariko se higira uburyo yahinduwe n'iki koko aha simbizi pe usikindi nyine sinzaho nabihera ndabona sinzire ntiyatwumva nimaze igihe tutabona mu cyumba nari naragiye mu cyumba cyanjye Yezu Kristu w'i Nazareti noneho ipfundo ry'ikibazo ndaryumvise ndurebye hashize muse washize umwanya mutoya mu mpageze n'isani sorry gato that's fine talo hey ibitarureme ngo iki usure muri kongo eh Oya, oya, rureme ntago byashoboka. Ntago byashoboka njye ntago wambwira ibyo bintu kuri telefone. Nozi impamvu wahunze, roze byumbwira nibi. Ntago se bit. Eh, umutipe ajya bamuzima. Tipe umutipe yatubuza mwana. Cyakora byo bigiye kuba ibibazo. Ariko reka ngusabe ikintu kimwe bobo. Kandi umbabarire unyumve. Umbabarire bari abagore babiri. Dasira na Lana. Ntuzigere ubabwira ko Ruremesha yahunze. Ibibazo ubungubu ari muri Congo. Kuko baramutse babimenye byatugira ingaruka mbi. Byatutesha umutwe. Byadutesha umutwe pe. Umbabarire uryumeho ndakwinginze si byo? Ubundi icyo uvuze nicyo. Icyo ni igitekerezo. Ahubwo buriya nashaka ko ariko nabyo nta wapi. Reka tubyihorere. Byose mutesha umutwe. Ya, yitegereza n'izari konsanze n'ubundi.
naho ubundi rero wa mugabo we cyangwa wabonye uburyo wasanze meze n'iki ntari muri mudu cyo nta kindi kibitera fite umugore ameriye nabi uhagira ngo ni wose ko ari umugabo iwanje nta kintu ngivuga gute se kandi bije bite kuzo ko asigaye nyima mane ngo waje ngo ntago namukuye Same, same is. No, what to go and go on some terribiwara, Sinzivici. No, so to change it to very rich. How now him get our goes, yes, it was a new concert. Quima, quima. Okay. I could say you was it. Well, I just move at all. Come, Chaza Mokabganira, Oko. The Chazako, it was a mutual mutual Katiganir. Yashobora kugira kimiki ukundi kunacyo orienta ariko adafasha umwanzuro nkongo kujya akwima ku mugani wawe kuko buriya nanye ndu mugabo bagabo ndabazi nanye nkuko niyizi nta buryo ibazo nk'ibyo ngibyo waba utabafite mu ruhare wowe fata umugore wawe umwicaze niba ngombwa unamusaba imbabazi igiro buriya gewe kuba kabyara nanye ndasenya ariko nta munaka ifuza gusenya ibikurikira gusenya ni stress ni rwasira ni igisebo ni isura mbi muri societe nta muntu akifuza gusenya ya babo nawe ntukabisiriye cyane ngo ukabye se icyo ushatse kuvuga ni urabona njye najya imbere yiwe nkamwaka imbabazi cyaza nkamubwira abagore nirirwana nabo ibintu byose biba ni uba wabiteye ubundi se gucya nyima aho yumva njye yemeze gute ntago ndi umuntu se ariko ako tuvugisha ukuri na mbere yuko ibyo bintu byose biba byo kwima ku mugani wawe kuko nabonye n'icyo wagize ishu niyo yabaye big deal kunyima mbere yuko biba none byakuza kurya abantu niwe wasambaraga ukajya nawe turaziranye reka kuba nk'umwana w'igitambambuga saba umugore wawe imbabazi umwicaze umusaba imbabazi kuse kusamugose mbabazi bitwa iki mbabo izo story yego ninge wazizanya ariko tube tuziritse gusa cyo nakubwira cyo nge ntago nteze kuzamufuka cyo nago nafukamira umugore kareka nabona nakomeza kunyima nzakomeza mero ko narisanzwe mikora kuko hanza hari abatoto pe hari abana bakeneye abagabo kandi nge mfite amafaranga ntago nabura umwana rero nge umvura umusonga nge mfukamira umugore ntago bizigira bibaho jamais amuvese ariko ntago turi kubyumva kimwe urumva abana ndabyumva ko barahari gupfukamira ariko icyo nandi ndakubwira ni iki ninda turazipfukamira nkaswa abagore twasezeranye uze ntago wapfukamira ndaya urimo kuyisaba tukinakazisereye cyane manje ibyo gusa ntago nzaguha amahoro mu gihe cyose utarasamugwa imbaga ariko reka tubyihorere asa yagiye reka tukamare muti yo kure mukecuru ndabana amasaha yagiye hariya aga fagitire reka njye kwishyura ndakwinginze nongeye kugira ikintu kimwongera kumbwira sinjye wabonye ndota nkiri bya none uzi ukuntu ahinze umushyitsi ngenda nko kwinyara sindi buriya narindi mu mushyi ya please ndakwinginze wibabara gutyo basi reka tuze kubiganiraho nimugoroba sibyo wanyemereye kuri buze kundeba sinifuza kongera kuzangura nawe n'ahantu hamwe ahubwo ibyo wifuza kumbwira ibyo aribyo byose ubimbwire hano birangire ubundi ni njye wakwitegereje bikumva ni simu gahita muceceka tajya ikintu twari Diane ko mbona atishimye cyahehe sinzi ibyaba yigira ibyacu byo ntabwo wabivamo bamusereza wagira ngo tumaranye nk'umwaka umwe tuziranye yamba mubwira mbese kujya ngo dushwanire hano sibyo reka tubireke sibyo nta kibazo tubireke tuganira n'ibindi ko mbona Divine yateguye ibirori mu bindi iyi ni pati Divine ko mbona bidasanzwe nk'uko wabimbwiye kugira ngo ni pati wateguye ntabwo ari nk'ibyo wambwiye ngo yashatse ati ni ibisanzwe ni ukuri kuko yashaka ko dusangira gusa ahubwo atagiye cyagiye kuki wancitse utandangirije za sitori nari nazikomboye mbabarira
umbwire impamvu wansetse. Mara bikomeza kunsetsa rwose. Yambibwire na Diana byumve ntago ari ibanga. Nta kibazo. Ya. Tatiana aragira ati umusore utagusaba sexy mukamarana igihe kirekire ngo umusore abagukunda kurusha abandi bose. Ikise sibyo rwo. Yumva umwana usobanukiwe. It depends nyine. Umutipe afite icyo ashaka. Uranyumva neza. Cyakurikira mu mandazi. Fungura amaso urebe. Uranyumva. Umutipe ashobora gufata umwanya akakwigaho. Urumva? Akajya avuga ibyo ushaka kumva. Akajya guhica ushaka kubona. Kubera ko ari we azi ko ari we mukobwa w'inzozi ze. Urumva neza? Ubwiwe n'iki se ko uba waje ugasanga adatandukanye n'undi mukobwa. Cyangwa wamara kugenda agahamagara indi nkume ikaza bakiryohereza. Ako rimwe kazajya mushyira abantu bose mu gatibo kamwe. Come on. Ibyo nkubwiye birashoboka cyane rwose. Uranyumva? Ntabwo mvuze ko abahungu bose ari kimwe. Gusa icyo si cyo nshaka no gutindaho. Icyo nagusaba ni uko wafata umwanya ukiga kuri uwo musore mukundana. Uranyumva? Ntabwo mwakomeje izo story nanjye naje nkumviraho. Sibyo? Ako kaje. Ariko ni ubundi. Byari bibonetse. Maze kutubwira. Ese Dia, ko utafunguye iyo matini ngo tunywe. Ako kaje. Usko wa munga nawe ntigeze mbitekerezaho. Nako reka tubanze tujye kwaza kubisubiraho. Madari. Ndabona worohewe rero ndatashye sigarana n'umukobwa wawe. Ejo nzaguhamagara numve uko mumerewe. Numve uko abana basezereye nk'uko muganga yabivugaga. Sibyo? Urakoze cyane kundeba. Ariko Mukaneza binataye. Mukane, taha ujye iwawe mu rugo. Ndahamagara Priscilla azandwaze. Taha rwose uki wawe nta yandi magambo ushaka ha turi ni kwa muganga ibindi tuzabivugana ndakumva mama ariko nyine ariko ari kwiki Mukane ariko yawe taha uki wawe Mukane umviranye ko atongera kurwara sibyo Erega mwari ntago ibibazo by'urugo rwo ufite wenyine. Natwe tukubwiye ibyacu wakumirwa. Erega ntabwo umuti w'ikibazo ari ukugihunga. Sibyo se? Ihangane mama. Ariko ibibazo ibibazo iki? Ibi ni umurengwe. Ni ibihe bibazo bihari? Umugabo wakunanira kubaka nawe yabameze ate? Kane abandi bana bubake naho wowe rukunanire Mukane nakureze nabi ujya gushaka naguhaye impanuro nke bariye bagucumbikira nibo bakoshya barubatse izabo zirakomera naho uve mu rwawe nguraza kubundabunda mu mazu yabo Kuradia, uvuze ijambo ry'abagabo nako ry'abagore abafeministi batanyirenza. Wumvishe Tatiana, wumvishe undi mwana. Jyewe nama nakugira ni ukumenya uriya Marvin mushuti wawe ukamumenya muri rusange udakurikije Ono katajya gusaba sex. Eh numva ari inama akugiye. Sure. Nanese. Ushatse kuvuga yuko mwumve nafite abandi bakobwa atereka nuko ndashaka kubimbwira.
wowe rukundo nari ntegereje uzahora uri ibyishimo byanjye Jani ndagukunda Jani ndagukunda